ubutunzi bwawe bube muri iri jambo Imana iguhaye mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Reka Imana ikugirire neza, reka Imana igutabare, reka Imana ikwibuke, reka ibiguteye ubwoba Imana ibitsinde, reka ibyakuzitiye ntibizongere kuzitira mu izina rya Yesu Kristo. Shalom, shalom, ndabashubuje mwese mbifuriza umugisha w'Imana aho muri, mwese bakomeje kunkurikira aho muri hose ndabashubuje. Yesaya 40:31 aravuga ngo, Yesaya 40:31 aravuga ngo, abategereza Uwiteka bazatumbagira mu kirere, bazagusha amababa yabo nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Yesaya 40:31. Abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere, bazagusha amababa yabo nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Muzana ijambo rikubwira ngo ubutunzi bwawe buri mu ijambo Imana iguhaye. Wowe nkurikiye, ubutunzi bwawe uyu mwaka ndabizi ko ushaka guhirwa, ndabizi ko ushaka gutsinda, ndabizi ko ushaka gutera imbere. Ubutunzi bwawe rero buri mu ijambo Imana iguhaye. Umva uko Uwiteka Imana avuze. Yesaya 40:31 aravuga ngo, abategereje Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere, bagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Amina. Ubutunzi bwawe uyu mwaka buhishe muri ijambo Imana iguhaye mu izina rya Yesu Kristo. Ntari gusobanura cyane, reka maze nshimira Imana cyane kubw'imirimo ikomeje gukora binyuze kuri icano, kuko dufite ubuhamya bw'abantu benshi cyane bari ahantu hatandukanye ku isi bagiye bagirirwa neza n'Imana binyuze mu ijambo tubanyuzaho kuri icano. Rero dushimira Imana kubw'umwaka wose ushize, umwaka utambutse wose Imana ikumwe natwe kuri no cano ikora ibitangaza n'ibimenyetso biciye mu ijambo turiho tubagezaho mu izina rya Yesu. Imana rero ihabwa icyubahiro kubw'ibyo yakoze byose. Iki nayo ndagushimiye cyane mwese aho muri mukomeje kunkurikirana, abari mu gihugu cyacu, mu mujyi wa Kigali, mu ntara y'Amajyaruguru, mu Majyepfo, Iburasirazuba n'Iburengerazuba, aho mukunze kunyandikira munsuza munga ko munkurikira, ndabashimiye cyane mwese. N'uyu mwaka tumwe tugendane mwumva ijambo ry'Imana kandi mukomeze mugubwe neza. Ndabashimiye abari muri East Africa, nuvuga Uganda, Kenya, Tanzania na Burundi, njya mbona ubuhamya bwanyu, njya mbona amashimwe yanyu, njya mbona musuhuza abari muri East Africa mwese. Imana ibagiye neza, ndabashimiye ko mwakomeje kubana nanjye kandi mukomeze mubane nanjye. Abari muri Afrika yose, ubwo ni nko muri Congo, za Bukavu, za Lubumbashi na za Kisangani na Kinshasa, mujya munsuhuza mumbwira ko munkurikirana. Abari muri South Africa, Johannesburg, Cape Town na Durban, mujya munkurikira mukansuhuza. Imana ibamugisha mwese, ndabashuhuje kandi ndabashimiye gukomeza kunkurikirana. Namwe abari Europe, mu Burayi, abari mu Bubiligi aho mu Burayi, mu Bufaransa, mu Busuwisi, muri Denmark, muri Sweden no mu Bwongereza, mukunze kunkurikirana mukampa buhamya ndetse mukansuhuza. Mwese ndabashimiye twabanye, dukomeye tubone ndabarari cyane gukomeza kubana nanjye. Abari muri Amerika, navuga USA, abari muri Canada, abari muri Mexique, nigeze kubona munsuhuzaho. Mwese bari muri Amerika, Canada, Mexique, mwese Imana ibahe umugisha, ndabashimiye kunkurikirana. Abari muri Aziya, navuga mu Buhinde, Korea, China no mu gihugu cya Oman, ndetse ko namunsuhuza. Mwese ndabashimiye, dukomeye tugubwe neza kandi dusangire ijambo ry'Imana ku micano. Ndatekereza ko Imana yabanye nawe mu bitambutse, iraza gukomeza kubana nawe. Shimiye rero n'abantu bose mushyigikira kugira ngo nkomeze ngeze ijambo ry'Imana ku bantu benshi. Hari abashyikiza amasengesho, ndabizi abantu batandukanye mu nsengero cyane. Ndabashimiye rwose ku amasengesho yanyu yagiye agira umumaro kandi mukomeze mu nsengero. Ndabashimiye namwe abatera inkunga ifatika, ko ibidukora bisaba inkunga ifatika, bisaba amafaranga, bisaba uburyo bufatika. Ndabashimiye, Imana ikomeze bageze kandi bamugisha. Shimiye n'abakozi Imana bagiye babana nanjye imbakira. Shimiye Pastor Muguma aho turagushimiye na famille yawe, turagushimiye. Pastor Janvier aho uri n'umuryango turagushimiye. Pastor Bosco, Prophet Bosco turagushimiye aho uri n'umuryango wawe wanye natwe kino channel. Na Pastor Muhire naho na famille turagushimiye, mwabanye natwe kandi mukomeze mubaye natwe. Turabashimiye ntuye kubatumira muzongeye muze mutize ijambo ry'Imana. Ndabashimiye mwese. Sinasoza gushimira abantu, hashimiye timu y'abakameramani n'abankora editing. Mwese ndabashimiye. Cameraman uri imbere ndagushimiye cyane, uri umuntu w'umugabo ufata neza ibintu kandi ukabikora neza. Mwese ndabashimiye, mugubwe neza. Imana ibongere imigisha myinshi uyu mwaka, Imana ibageze kure uyu mwaka, Imana ibateze imbere mu izina rya Yesu. Amen. Yesaya 40:31 yatubwiye ngo, ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere, bagukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Iyi ni ijambo Imana yaduhaye twinjira mu no mwaka. Nifuza ko nawe ribi ryawe. Iyi shuri yatubwira ngo ubutunzi bw'umuntu cyangwa ubutunzi bwanjye nawe buri mu ijambo Imana iduhaye.
twebwe abizera Imana, twebwe abemera Imana, twemera ko Imana ivugana natwe iciye mu ijambo ryayo. Iyo Imana iguhaye ijambo, ibiguhaye ubutunzi bwisheme iryo jambo. Iri jambo rero rakubwiye ngo abategereza Uwiteka cyangwa abiringira Uwiteka. Isaya 40:31, abiringira Uwiteka. Ndakwifuza ngo ube umuntu wiringira Uwiteka mu izina rya Yesu Kristo. Umwaka watambutse wabaye umwaka ukomeye ku bantu benshi muri rusange, ariko ndashimana ko nkurikiye Imana yarakurinze. Ubwo rero kurimo experience ivuga yo kwiringira Imana. Haleluya. Ibihe bitambutse byasiye experience yo kwiringira Imana, kwizera Imana mu buryo budasanzwe. Nawe ndizera ko ari uko, reka ibihe bitambutse bigusigire experience ivuga ko ugomba kwiringira Imana muri byose. Abiringira Uwiteka barakomera mu izina rya Yesu. Abiringira Uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni utabasha kunyeganyezwa. Abiringira Uwiteka ntibahungabana no kubahwa n'ibahungabanya. Abiringira Uwiteka ntibatembanywa n'imiraba. Abiringira Uwiteka ntibacika intege. Reka rero nawe uba ufite experience yitwa kwiringira Uwiteka. Bibiliya yatubwiye Yesaya 40:31 ngo abategereza Uwiteka cyangwa se abiringira Uwiteka ngo bagiye gusubizwamo intege nshya. Wowe wiringira Uwiteka, reka Imana igusubizemo intege nshya. Ndagutangaje ngo Imana igiye gusubizamo intege nshya. Imana igiye guha amavuta mashya. Imana igiye guha ubuntu bushya. Imana igiye guha imbaraga nshya. Imana igiye guhishurwa rishya. Uyu mwaka ibi bihe dutangiye, wiringira Uwiteka kurushaho, Uwiteka aragusubizamo imbaraga nshya, aragusubizamo intege nshya. Uraza gutumbagira mu kirere, bisobanuye ngo uraza kugera aho utakabaye ugera. Uraza kugera aho abantu twabonaga kutagera. Uraza kugera ahantu hakomeye. Uraza gutumbagira mu izina rya Yesu. Ugiye kuguruka. We wiringira Uwiteka, wowe ufite umwuka wo kwiringira Uwiteka, umutima wo kwiringira Uwiteka, ndavuga ngo urekire ijambo ribe ubutunzi bwawe. Ubutunzi bw'umuntu buri mu ijambo Imana ibimuhaye. Iri jambo Imana yiguhaye ngo rikubere impamvu uyu mwaka wose ndetse n'ibihe bizakurikira byose. Wowe nkurikiye uzanankurikira, reka wowe wiringira Uwiteka maze Imana igusubizemo intege nshya. Imana igiye gusubizamo intege nshya, ndetse binyuze muri iri jambo reka Imana igusubizemo intege nshya, igusubizemo ibyiringiro bishya, igusubizemo imbaraga nshya, igusukemo umwuka wera mushya, igusukemo ijambo rishya, igusukemo ishurwa rishya, igusukemo imbabazi nshya, igusukemo ubuntu butangaje bushya, igusukeho intege nshya. Bitume utumbagira, bitume uguruka, bitume wiruka we kunanirwa, bitume ugenda urugendo rushya ugendane n'Imana we gucogora. Hari abacogora, hari abasore imigenda bacogoye, hari abananiwe ndetse hari n'abazananirwa. Ariko wowe nkurikiye ndagusabiye, reka ugire umutima wiringira Uwiteka, ahubwo Imana ahubwo ngo ucike intege, Imana igusubizemo intege nshya kugira ngo ubashe gutumbagira mu kirere, ubashe kugisha amababa yawe nk'ibisiga, ubashe kwiruka we kunanirwa, ubashe kugenda we gucogora mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Reka wiringire n'Imana n'umutima wose. Bibiliya iravuga ngo muri Zaburi 23 umurongo wa 5, Zaburi 23 umurongo wa 5 avuga ngo untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye, unsutseho amavuta igikombe cyawe kirasesekara. Zaburi 23 umurongo wa 5 haravuga ngo untunganiriza ameza mu maso y'abanzi banjye. Ndagusabiye mu izina rya Yesu Kristo nkurikiye, wowe ufite umutima wiringira Imana, wowe ujye ufata icyemezo cyo kwingira Imana mu buryo budasanzwe, reka Imana igutunganiriza ameza mu maso y'abanzi bawe. Hari abanzi bawe, hari byakurwanyije, hari bidashaka kugira aho ugera, hari bidashaka kugira icyo ugeraho, hari bidashaka gutsinda, hari bidashaka gukomera, ariko ndagusengera mpagaze mu ijambo ry'Imana, reka Uwiteka gutunganiza ameza mu maso y'abanzi bawe, mu maso y'ibikurwanya. Reka Imana igutunganiza inzira nshya, reka Imana igutumbagize, reka Imana ikuzamure, reka Imana ikurwanirire, reka Imana igucire inzira aho utayibonaga mu izina rya Yesu Kristo. Reka Imana iguhe icyubahiro uyu mwaka, reka Imana ikuzamure uyu mwaka, reka Imana igucire inzira aho utayibonaga uyu mwaka, kuko wiringira Uwiteka. Abiringira Uwiteka barasubizwamo intege nshya, baratumbagira mu kirere, baraguka nk'ibisiga, baragenda be gucogora, bariruka be kunanirwa mu izina rya Yesu. Reka Uwiteka Imana, mpagaze muri Zaburi, ndaguhanuye ngo Uwiteka Imana agutegurire ameza mu maso y'abanzi bawe mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu. Amen. Reka usubizwemo imbaraga nshya, reka utumbagire mu kirere, reka uguruke, reka ugende, reka we kunanirwa, reka wiruke, reka ugire ibyo usingira mu izina rya Yesu Kristo. Reka umwuka wera kugendere mu buryo budasanzwe, reka amaraso yose agutwikire mu buryo budasanzwe, reka umwuka wera gusure, reka umwuka wera kuganirize, reka umwuka wera aguhugure, reka umwuka wera gusengeshe, reka umwuka wera gusukaho kwizera, reka umwuka wera gusukaho imbabazi nshya, reka umwuka wera aguhishurira imigambi mishya Imana igufitiye, reka umwuka wera avugana nawe mu buryo budasanzwe, reka umwuka wera aguhembure mu buryo budasanzwe mu izina rya Yesu. Bibiliya iravuga muri Zaburi 25 umurongo wa 3, Zaburi 25 umurongo wa 3 avuga ngo siko bizaba mu bategereza Uwiteka ntawe uzakorwa n'isoni. Zaburi 25 umurongo wa 3 ngo siko bizaba mu bategereza Uwiteka
cyangwa mu biringira Uwiteka ntawe uzakorwa n'isoni. Ndongera gusajya mwene data, reka utegereze Uwiteka, reka wiringire Uwiteka n'umutima wose, ntabwo uzakorwa n'isoni. Ibindi byose wiringire byagukoza isoni, ibindi byose ushizeho umutima byazagukoza isoni, ariko reka wiringire Uwiteka. Bibiliya turi mu Zaburi 23 Zaburi 23 uravuze ngo siko bizaba mu bategereza Uwiteka ntawe uzakorwa n'isoni, ngo kereka bava mu isezerano ari nta mpamvu. Reka ugume mu isezerano ry'ijambo ry'Imana, reka ugume mu cy'Imana yagusezeranije, reka ugume mu cy'Imana irimo kukuvugaho, reka ugume kandi ucyakire icyo Imana irimo kukuvugaho. Ibuka ubutunzi bwawe buri mu ijambo Imana iguhaye. Ubutunzi bwawe, ubutunzi bw'umwana w'Imana, ubutunzi bw'umukristo, ubutunzi bw'umuntu wiringira Imana, ubutunzi bw'abantu basenga, ubutunzi bwacu buri mu ijambo Imana ibiduhaye. Yesaya 40:31. Reka ubwo ubutunzi bwawe ubucukumbura ubushake muri iri jambo. Yesaya 40:31 ngo ariko abategereza Uwiteka bazasubizwamo intege nshya, bazatumbagira mu kirere, bazagurukisha amababa nk'ibisiga, baziruka be kunanirwa, bazagenda be gucogora. Ubutunzi bwawe buri muri ijambo Imana iguhaye. Ubutunzi bwawe kandi buri muri Zaburi 23:5 avuga ngo untunganiza ameza mu maso y'abanzi bawe. Ibi ntibigusobe. Zaburi 23:5 untunganiza ameza mu maso y'abanzi bawe. Zaburi 25:3 siko bizaba mu bategereza Uwiteka ntawe uzakorwa n'isoni. Reka ubutunzi bwawe bube muri ijambo Imana iguhaye mu izina rya Yesu Kristo. Haleluya. Reka Imana ikugirire neza, reka Imana igutabare, reka Imana ikwibuke, reka ibigutera ubwoba Imana ibitsinde, reka ibyakuzitiye ntibizongere kuzitira mu izina rya Yesu Kristo. Ubutunzi bwawe buri muri ijambo Imana iguhaye. Niba wiringiye Uwiteka ntabwo uzakorwa n'isoni. Niba wiringiye Uwiteka ugiye kubona Imana igukingura inzugi nshya. Niba wiringiye Uwiteka Imana yakuzamura. Niba wiringiye Uwiteka Imana yagutumbagiza. Niba wiringiye Uwiteka ubwawe ugiye kubyikorera. Niba wiringiye Uwiteka ntabwo uzigera ukorwa n'isoni, ahubwo Imana irimo kugutunganiriza ameza mu maso ibyashaka gukorwa n'isoni. Imana irimo kugutunganiriza ameza uyu mwaka ndetse n'ukurikiyeho. Ugiye kubona ibitangaza by'Imana, ugiye kubona ukuboko kw'Imana. Abantu benshi bafite ubwoba bw'ibigiye kuzamura uno mwaka. Reka nkumare ubwoba icyaba cyose. Niba wiringira Uwiteka Imana izakurinda kandi izagutumbagiza, izagucira inzira itariri mu izina rya Yesu Kristo. Ngo siko bizaba mu bategereza Uwiteka ntawe uzakorwa n'isoni. Niba haba ibirenze byabaye umwaka ushize ntutinye, abantu biringira Uwiteka ntituzakorwa n'isoni. Nyumva neza ndio ndasoza nkubwira. Reka umwuka wera kugendere birenze ko yakugenderaga. Reka umwuka wera gusure, reka umwuka wera kwigishe, reka umwuka wera kuzamure, reka umwuka wera gusiga amavuta mashya, reka umwuka wera guhugure, reka umwuka wera kwibutsa Imana yakuvuzeho, reka umwuka wera guhe kwatura amagambo y'ubuhanuzi ku buzima bwawe, reka umwuka wera guhe gutanga ituro ishyitse, reka umwuka wera guhe gusenga aho abandi bananiwe gusenga, reka umwuka wera gufashe bidasanzwe muri uyu mwaka, reka umwuka wera akuzeho cyane, reka umwuka wera akugendere bidasanzwe, reka umwuka wera reka uhinduke inshuti y'umwuka wera, reka umwuka wera akwibutsa amasezerano y'Imana yo mu buzima bwawe, reka umwuka wera aguhagurutse, reka umwuka wera agutsindishirize, reka umwuka wera akugwanirire, reka umwuka wera agusengeshe mu izina rya Yesu. Haleluya. Ubutunzi bwawe buri mu ijambo Imana iguhaye. Ndakwifuza guhagarara mu ijambo ry'Imana, ndakwifuza kwizera ijambo ry'Imana, ndakwifuza kwizera Yesaya 40:31. Niba wiringira Uwiteka ntabwo uzakorwa n'isoni, ahubwo Imana ije gusubizamo intege nshya, ije gukongera ibyiringiro, ije gukongera kwizera, ije kukongera amavuta y'imbaraga, ije kukongera gusenga, ije kukongera kubabarira no kubabarirwa, ije kukongerera ikimenyetso cy'ubutsinzi, ije kukongerera ibyo utari ufite mu izina rya Yesu. Abiringira Uwiteka barasubizwamo intege nshya, baratumbagira mu kirere, baragushya amababa yabo nk'ibisiga, bariruka be kunanirwa, baragenda be gucogora mu izina rya Yesu Kristo. Uwiteka gutunganiza ameza mu maso y'abanzi bawe, ngo siko bizaba mu bategereza Uwiteka nta n'umwe uzakorwa n'isoni mu izina rya Yesu Kristo. Imana ikwinde kandi kugire neza mu izina rya Yesu. Amen. Ushimiye umaze gukurikira ijambo ry'Imana. Niba utarakora subscribe uri kuyikore, hanyuma ukore share n'abantu bafashwe ijambo ry'Imana bumvise, kandi ukore like ndetse na comment yawe twayakira. Imana iguhe umugisha.